Ubu buzima nabwo umuntu azabubona. Yego, umuntu ashaka ariko nta kintu abona. Se ubundi ibi ngibi ni ibiki ndimo? Ariko ubuzima buzarangira ryari? Imyenda yakiriyeho nta kintu mbese koko. Data wapfuye nawe nta kintu mbese kuko yari ari kujya hehe? Yamenye atambyaye, yari ari kumbyarira iki? Ugaterwa n'utwatsi tweza ingano agenda ubu koko. Mana yanjye, ubu nk'iki kigoryi cyagiye hehe? Ubu iyo kibona ubuzima bumeze gutya kikirirwa cyerera cyerera ako kantuze. Wenda hari igihe ndumva bitogota, hari igihe byashya. Nanjye ndamwereka ko niriwe ku muhini w'isuka njyenyine, nkavaho ngashaka n'ibyo kurya. Siki n'abarera ntabwo ari uku baba barera, naba ndi kurera abajeyi. Yesu we! Ariko nta kundi ko ababyeyi badutaye se twabigenza kundi dute? Nta kundi, ni ukwihangana ubu buzima turimo. Mana, mana we, mana, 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 ye Gasigwa we, ni kwa Gasi. Ukomamagarira iki? Ngo nta ntagihoniwe. Uvuye Gasi? Utuye utwatsi. Ariko Gasi, ujya umenya ko ngukuriye, Gasi. Urankura, ariko se kuba nkuriye bituma ntabaye mu buzima bubi? Reba ukuntu umeze. Ni umwenda ujya ungurira se? Gasi, wajye wihangana ubuzima turimo, Gasi. Ntabyo kubwihanganira. Ubundi data Uvuye yatubyaye he? iki? Uvuye kureba utwatsi, si ngubu se? Urebye inzara Gasi, ubu ni ubwatsi. Ubu se watetse? Gatekwa amaso kino gihoni, twumva imbere ndajya mva ku mubuyi w'isuka ngo natetse. Ubundi wowe mbanza tutanavuka. Koko kireba. Data wagiye. Rekura. Reka nkubwire nawe, ariko ntari imyenda yagushiriyeho. Iyo uciriyeho wagihoniwe, ubu ngubu wowe umeze gutya wishimye? Ntabwo Dore uko nishimiye. areba. Ariko ubundi papa ari hehe, ko ari wowe mukuru wanjye? Papa ari hehe? Umva nk'ikibazo iki gicucu kiba kimbajije. Ntakikubaza, ari papa ntawe nzi, ari na mama ntawe nzi, ariko ngo ni wowe uri kumbwira ngo mbanagiye he, ntukazajya umbwira amagambo nk'ayo ngayo. Gasi, ngwino hano. Kwanza ndafite. Ngwino hano, Gasi, ngwino hano. Uri kunyumva? Ngwino hano. Uri kunyingiza injyana hehe? Ngwino nguhe ku biryo na twa tujumba na twa turayi twari turi hano, nakatiyeho utuboga. Ubundi se ubu ngubu ibyo si ibyo? Natetse. Nabyo ni ibyo wibye. Ni tumwe twari turi hano mu nzu. Reba, reba, si ngibi? Dore. Reba amazi. Ahashye garafure, ni ukuri rwose, ariko Reba Gasigwa amazi. Garafure. Turebe utuntu wari uzanye ariko. Hajya telefone yawe iba hehe? Eh? Nta telefone ugira? Twari dukombye guhamagara abantu bo mu miryango yacu. Twebwe dufite imiryango ikize, ariko reba ubuzima tubayemo, reba iyi niyo nzu dutekeramo, reba inzu turaramo, byose urabizi, ariko ni guki? Turashaka uwo dutera. Tujye gushaka umuntu dutera telefone, ubundi uhamagare mwene wacu. Turashaka uwo dutira. Nta n'ibindi ubwo bagombye gukora. Yego. Ahubwo yavunye ihereye ku turyo nigendere. Kanza n'agasahani. Ndewe ko mbona umunga ntize kuri telefone, mpamagara abo bene wacu nabo nkaguruza mbonye iyindi boro ndagaswiho. Ko nta muhungu nanamubonye, ariko akamubwira. Nari ndimo ndasizisha ha hantu, buretse gato mvugisha uno muntu. David, muhungu wanjye. Yego. Mwana w'inzunguzo, kuko inzara yanyishe, mwana. Nukuri umuyaga mungira so atarapfa. Mbona umbwire, mwana, buriya nawe byakubaho. Do, nsigaye mba mpagaze ibiceri, do nsigaye ngura igisheke. Shonesha. Mfite na telefone ni gusizisha ha hantu. Urabizi, uretse ko. Reka nkubwire David, mwana wacu. Eh. Ni izina mbabaro nteko. Uy, ihangane mwana. Ariko se Kuko umukino mbere narihanganaga. Ariko Mbere so atarapfa mufite amafaranga. Umva nkubwire. None reba sha. Umva nyine. Wayibonye? Umva nkubwire. Eh, ndimo ndabyumva. Wamwe wimana nka so, wamwe wimana. Mwebwe mwamwe mwimana kuva kera muzi ko so atazapfa, so yarapfuye. Nuko turebe nureba uriya byamvagara ngo ni mukuru wanjye. Ndamuzi. Atunzwe no kwirirwa yiba imyumbati, ibishyimbo, akazana agateka. Njyewe icyanjye ubundi Amasambu yagiraga. Reba reba ukuntu nabaye. Eh, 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 eh. Imyenda dore kandi uri se kuri kubu. Kamubwire, kamubwire. Ariko se reba, soma hano, soma hano. Shamba bari rumehosha. Sha, ubu se mve kuguha. Shobora konyine ukarenze. Musande ahita nkuhengura. Fataho shono hano. Kumfatira kamana mbwira nuko uretse ntiza. Rekeraho, rekeraho. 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 Ngaga mbwira ikintu kiri kungenda. Ni iki? Ntiza ku mayinite ni kuri mpamagara hari umwaga data. Amasegonda ngahe? N'umunota ndako bitemewe. Data wacu utungutu natwo mukuru wanjye araza kuturya. Data wacu ni umukire pe. Ariko nta na rimwe Araguha ku mafaranga. Ndabizi se nyine zana mpamagare numve byibuze ko zicamo. Mu masegonda. Ariko nukurisha yo mukize. Kangufatire, kangufatire. Arya iyi ngo bayita ngo iki? Iyi ngiyi bayita marafone. Nyandikiramo nimero. Nimba utanabizi ubwo ntayo nguha. Reba aha ngaha. Bari ahantu handitse phone. Ahantu handitse phone. Naho ngaho. Wanyigisha nkamenya. Uzajya umenyaho gake gake. Urimo urashyira mu rwego wowe. Bahera hano kuri 0. 7 8 10. Urimo urabicurika. Basibira hano. Zuzuye kamama. Biravuga. Nayimbwa. Ambe nigongorera kandi sha. Sibwo banyongera. Kiranakomeye. Tagira camo. Menya yaratuborotse. Tiwumva nawe yarakennye, mperutse yarakennye. Ziciyemo. Nimuvugane vuba. Aro. Mumeze ute? Yewe ni Gasigwa. Mumeze ute baramutangishije ingwate? Ngo Gasigwa wuhe koko? Ubusa ntago uri ubona mana we ubu ntago uri Yonasi. Nukuri Gasigwa umwe murumuna wa Byambagara. Nukuri inzara yaraturiye nari kugira byibuze uzadusure uzurebe nuko tumeze koko hagati aho ngaho gato tuzapfa pe. Inzara yageze mu magufa. Nidupfa ntimukazaze no kudushyingura kuko n'ubundi ntacyo mumaze. Dore ubu ni David wa muhungu wakize nawe warumpaye ku mayinite. Ewana nsigaye mba n'icana buri wese antira mpa ijana ubwo amafaranga aba amafaranga. Ye uzaza kuwa kangahe? Kuwa mbere none turi ku cyumba ejo. Sawa. Umva rero gabana. Ejo tuzi nicyo kiba cyanyicaje aha ngaha reka ndetse ntabwo uri kubona kakunze. Uyu ni umunyabugugu ni umutindi nta n'icuma zama ahubwo akangubwira. Gasigwa. Ibyawe se sha. Bimeze bite sha? Se nka bundi iyo uri kwireba ubona umariye iki gihugu koko. Ubwo se wowe ukimariye iki raho wirirwa ubungana udufuka? Agafuka nyine iyi ni business uzi ibyo ncuruza. Business ya hehe? We guturuka. Ucuruza iki n'umupira washanyutse? Banze nkubwire wowe uri imbwa pe nta kintu umariye igihugu wowe uri imbwa. Ubwo nimba ndi imbwa ngendana igisheke wowe ubwo uri iki ugendana agafuka? Ahubwo woza amafaranga nabonye numese. Ndagute kandi warakize se. Uri gucuruza. Nose nakize ibisheke. Byatuma nakaryaho. Oya nta kuwaryaho kuko uri umukire uragenda ujye kugura ikirima ujye wirwa urya ibisheke. Ese mwana nyine nakwikinagaho nzi ko wanyibagiwe ahubwo wowe bimeze bite mwana karitsiye ko nawe mba mbona dore wararaburije. Oya ntabwo naraburije cyangwa mba mpagaze mwana. Umuwahiti wawe ubonye ariko ni ibitabi ubu ngubu ni itabi risigaye rituma uvuga ngo warakize ubu uri kureba ukabona gutya uri umusore natwe gutya twarumiwe ahubwo kankubwire gutya ubu ngubu mvuye gusaba ku kintu cyane haruguru magara cyene wacu kimbwa ariko uwo mupfusha ni umukire aba ni 10 yampa reka mu izina ry'Imana ariko ndamuhamagara arambwira ngo ejo azaza kudusura ahubwo uzaze tuguhe ku muceri wakira uzaba uhari se mwana uzagomba kuhagera cyangwa ni bimwe byawe ntabwo ari bimwe byanjye n'izina ry'Imana uzajya ariko ubwo ureke kugomeza kuba imbwa turi kumwe gasi genda turi kumwe ubwo nzaza ejo kurya umuceri ihute sha kandi mujye muva mu muhanda kare. Ibi byana se bimpamagaye by'imfubyi, ariko nta ribi kandi mpfa kujya kuyisura ndebe uko bimeze. Reka ngende impfe kugerayo ndebe n'uko bibayeho. Byamagara we siwe nta gihe ukicinda. Ndamaze none se. Yavaga nuko reba hano, ibi ni ibiki? Si ubwanwa wabumereye ubusa n'izina ry'Imana. Kubera iki? Reka nkubwire rero, ariko ubundi banza ukora aha ngaha musaza. Ubu ngubu kanzaniye ikintu. Nawe uretse banza urarya imwe, uzi ukuntu byagenze se? Ubu ngubu nzaniye iki wahaze? Nta kintu naze n'izina ry'Imana. Reka Ni nkubwire gatoya bikumere mu nyine, reka nkubwire, nahuye n'abajama benshi n'abandi bose, mpura na cya David, cya kindi cyazijyaga kizi iwacu kera. Papa akiriho. Yarakize, yarafite telefone ingana itya. Ariko se gase? Ahubwo ejo so wanyu azaza. Uko kimbwa se wacu se wowe ni Ni so wanyu wa kigoryi, ni data wacu se yampaye iki? Kuva Mwese navuga ko nta ufite kintu arampaye. n'inkweto. Nose izi ngizi zo sinaziye nkazitora ahantu ku muhanda. Ahubwo kankubwire, cyambwiye ko kizaza ejo mu gitondo agomba kuba tugeze, kirambwira ngo tuzakarabe ngo ibiki, urakaraba se n'isabune ufite? Ahubwo Ade reka wa nigire mwanya. mu nzu, ahubwo wowe witegure amahane ejo azaza. Mwese ka gatebe kutakogesha azicara kuki? Aha gusa azemera no kwinjira mu nzu yacu ra? Reka nigendere. Kandi byamvaga nanjye ngo tukavuna umuriro. Gafuka we, yewe gafu, siko ko mbona ugahora nagira ngo niranga. So wanyu wa kintu. Dore wowe bandusha iso wanyu. Komera, komera, komera cyane. Kuba cyane gasi. Yego. Mbese utese? Komere muyo. Kuba cyane byamvaga. Gasi byamvaga asigaye atwitiranye, uyu niwe gasigwa. Gasi. Muyomba we. Mbese bite? Naraguhamagaye ngira ngo urambeshya yayandi y'abakire. None ngubu twari tuguhamagaye Dore ngo muyomba. tukubwire ibibazo byacu. Oya, ntabwo nababeshye, nabitabye ngo mumbwire icyo munshakira. Nyine twari tugeze ngo uze, reka ubuse ntabwo mwicara mu nzu. Iyi nzu sibwo nicaramo. Muyo ngwino wicare, nta kibazo. Iyi nzu ndi kureba iyi ngiyi. Wakwicara ariko nta ribi. Oya, murambwira mpagaze ko ndi kugenda, ndi kwihuta, ndi kujya mu kazi. Nyine ubu ngubu gutyo tureba kuva data yapfa, inzara ni ukuri igiye kutwicira aha ngaha. Turya tuvuye guhingiriza kandi nta maboko dufite pe, kandi turaniga. Twaba turi kugira byibuze, njyewe numvaga watujyana nk'iwawe, ubundi tukabona uko twiga. Ikibazo kirimo ni uko inzara yabishe. None se ko nta Turapfuye. biryo tubona? Abantu b'abasore mungana gutyo mufite amaboko abiri n'amaguru abiri. Abasore se hari isambu tuhagize dufite ko zose bazitwatse kandi namwe murimo? Nanze ko mumaze kuba abantu b'abagabo mushaka gufata icyemezo. Nese. No cyavanga inzara Nese yabishe. muyo, reka inzara irorere, wadufashije ngewe ishuri nkarireka, murumuna wanjye akiga, ukajya udufasha ukadudukaye. Kandi n'izina ry'Imana nzi ubwenge. Mwiga ngo muzabe iki? Dushobora kuba abantu bakomeye mu butana. Ubwenge uzi ni ubwo inzara kwiga kwica wicaye mu rugo, inzara ikurira mu rugo. Hari ubundi bwenge se uzi? Muyo, nicyo kikuzanye koko kudushinya? Nje kumva ibibazo mumpamagare, nta kindi Njye kintu nakubwiye kinzanye. ko Nese uko wanshyira byumvise mu ubikozeho ishuri, iki wa reka mubyeyi? wenda nabyamvaga arakubwira ikibazo cye. Wowe ufite ikihe kibazo? Ngewe ikibazo mfite ni iki ngiki muyomba. Dore ubu ngubu ni gutya, aka ngaka niko ngira konyine, nkajya mu nzu nkaryama. Nanjye Ubwo ngubwo mu nzu ntiwahinjira, dusigaye turiya tunavirwa muyomba. Ubwo nyine uba umeze gutyo ukaryama ugasinzira ukumva birahagije. Nabigenza ute se? Wumva nta kindi kintu wakora. None se agiye Ntacyo kwiba? wa mubyeyi we. Ubwo nyine wahisemo neza, wabonye ibigukwiriye. Mwebwe ubwo mwarahaze. Icyo nababwira rero agatanga ikintu nabasubiza. Yego mubyeyi. Iso uriya so yapfuye ari umuntu Mwabanye w'umugabo. neza. Yapfuye ari umuntu w'umugabo. Mwabanye neza wa mubyeyi we. Nabwo ntabwo yari imbwa. Ariko Icyo nicyo twashimira uno mubyeyi nta wawe. kintu yigeze Reka amarira. wumve se nyine ziba wumve. Ntacyo yigeze amarira ku bw'inshuro, rero nanjye ntacyo mbamariye. Ariko Nimutamenye ubwenge ngo mushake ko mubaho, Gasi noneho turapfuye. muzapfe nka so. Urakoze. Kandi ubwo nta nagiye. Gasi turapfuye. Koko nta n'5,000 dusigiye.